umuduri no mu by'igihugu wadutse mu Rwanda wamamara mu by'igihumbi 1920. Ndeza kuri subizamo ndi rusumbanya mugabo ndije kaka kinyamibwa nduwifura mukundira ibikini. Ndesha bakoresha buragari gatekera kanyamusharisha shishema. Ndeze keze cyo mutazagwa zitabara zigahunga zirashimbe baguze kugura gapfumu zitazaruka ataza gufora. Numva rero aka nakantu ka kera bitaga urunyege bakarucurangisha umuduri nawo ukaba ari umuduri wacurangwaga kera cyane. Umuntu akawugira akawucuranga akagenda mu bantu aho bateraniye agacuranga bakawushima batikomeza, ndetse ntiwatinyaga no kujya n'ibwami hakomeye, ntibawusubizaga inyuma. Ubwo jyewe mbyiruka nasanze iwacu bawucuranga nkawutora ngacuranga ari wo buyu, umfata ubwo mu bwonko bwanjye nkajya nkucuranga. Akanakuba kakitwa irindi zina ryako rikitwa inzebe, bavuga ngo ni inzebe za Mugasa, ndababandwaga barakisungaga. Ni umuduri giti ku ruhande, kubera kera ko bawukoreshaga imirya y'ibikanu by'inka babohagamo akaziriko bakabanga. Ubu kubera ko batabibona ukoresheje umukwege n'igicuma ikibanyweragamo amarwa kera, nuko ukashyiramo ugacuranga n'uduti. Murugamba sakarate kwasa tisezera inkomane ate nkunda rugango badahiga ate nkundo wasezeye inkomane nakabwana k'iminsi yo batinya kagerayo mubisikanya muroza tabanyira ntware ku rugeza ate nkundo wagaraguye basebya. Haibamba nanone yemwe bahungu muri hano, mbese bakobwa muri hano nimukunda abahungu nimukunda abakobwa. Sagihobo ubwo yararetse yagiye muhanga, yaragiye kwa mugore, timurahoga mugore, timurahoga mugabo, durarahe mugabo, ndate ndarara ku buriri, uwe harabana turarara tugigana, ndabaryamira neza bananjye narabyaye. Biratinda birahama mvanya mugore arabyumva ndetse yitera ku buriri, bisama arabyumva ndetse yitera ku buriri. Amukora mu ruhanga mvanya mugore ntiyihinda, amukora mu gituza mvanya mugore ntiyihinda, ndetse amukora ku mukondo nyamugore ntiyihinda, amukora ku mukobwa ndetse amasimba arayahamya. Ati witwa de mugabo ndati ngo nitwa Bisomane, mva byasonga mba nkuroga nyamushobora n'ibishinja nkunde bishinja amabere bitayashinje nkabireka tumva ryangombe ribanda.